moja mpaka tano. Kuva chungu nane. Toka kumi na nane. Mwa mbele. Mwili ya kwanza. Amanuki hefo atakari kule tano. Yetiro mutambi uvetiani, sebuwa mose, yuva ibijo imana, yakiri yuvijima na kia mose, na misraeli, ugoko, gai, kani, ukuwiteka, yakuwe, abisraeli, mulea kiputa, yetiro sebuwa mose, ajana, zipora, muka mose, mose, amase, kumusezerera n'abahungu be bombi umwe yitwa Gerashomu kuko se yavuze ati narumusuhuke mu gihugu kitari cyacu undi yitwa Eliyezeri kuko se yavuze ati Imana ya data yambereye umutabazi igiza inkota ya Farawo. Yetiro sebukwe wa Mose azanira Mose abahungu be n'umugore we amusanga muri bwa butayu aho yari yabambye amahema ku musozi w'Imana. Amen. Garaku Imana Asheri arasereza kugambuka nirugu Asheri utaomba kwa mulimo wanyu kundi turamushimiye data tugushimiye ineza n'imbabazi zawe urakoze kuko ukwemereye kwinjira mu bikari byawe urakoze kuko waduhamagaye urakoze kuko waturaritse turavuze guhabwe icyubahiro none muteka ryose weho uri Imana itagirarikira abantu gusa ahubwo iyo uraritse abantu uba ufite icyo wenda kubabwira data niyo mpamvu natwe turi imbere zawe kandi duteze amatwi nawe turakuraritse ngo ugaragare hagati yacu mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Dore ijambo rirasomwe, iri jambo riracyari inyuguti, ariko wewe umwuka utanga ubugingo, ndakwinginze ngo uze uridusobanurire, udukuriremo ibyo kurya mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Dore umukozi uhagaze imbere zacu n'umunyantege nke, ndetse n'umuntu data ashobora kuvuga ku ijambo ryawe. Icyo tumusabe, tumusabiye imbaraga, tumusabiye umwuka wera uhishura kugira ngo amuhishurire natwe atubwire data. Emera umugire igikoresho cawe, emera umweze nami numara kumweza natwe ukweze, emera umusige amavuta yawe, umusige amavuta natwe udusige ku mavuta wamusizeho, tuvane mu mubande udushire ku musozi kugira tubashe kumva ibyo Mwuka abwira amatorero. Garagara hagati yacu byose tubisabye twizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Natwe dushimiye Imana cyane yadutereza umugoroba ni ukuri Imana dukora ibikomeye natwe turishimye kandi turanezerewe kuko Umwami Imana abera amaso anakesha kurinda abe kulinda abe ibyatambutse ni byinshi ibyatigura ni byinshi ibyagomba kudutera ni byinshi ariko Uwiteka aba maso iyo Mana yacu ihabwa n'icyubahiro mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Natwe rero turongeye turagarutse dushimiye Imana cyane yongeye kutereza inzara n'inyota byo kongera kumva icyo yaduteguriye uyu munsi. Nanjye nongeye kubinginga nimurangare cyangwa se mubibaze ngo ni byinshi mutuma tumenya munini. Oya, Imana yacu niwe mugenga kandi niwe turangaje imbere niwe utuyoboye. Turamusaba kugira ngo uyu munsi ibashe kubana natwe kandi iri jambo tugiye kumva basi tubere imamba y'urugendo iwe kabisa chakula katika safari twongere twuze tuongeze tena twumve. Amen. Basta vya peti imbere y'Imana ya unaji katika rero mabisa tumaze imisi tuza imbere y'Imana
Tumamaliza masiku tukija Mana umezi ya shize nukuri imaniza Kwaari kujenda kena kushitikani Mungu angikuja Amen Imana wanyi natwe Mungu alikuwa pamoja nasi Ila tuyobora Akatuongoza Itukwereka ubujo gose Akatuongoza Tukuomba kubaho Hii tunaweza kaisi Kuomba kuitwara Tunaweza iji Gisi tunaweza kubinya Uru Safari hii Amen Kwaara ni hii Likula Kale tukwaari nerezerewe Nata tulifly Kuja yofa mwati wariye Amen. Narayumvishe yasikia aranyubaka akanijenda ndagira muneza matuka na kanya kuomba unilazimu uyu mwari nawe basi umfashe nawe aya magambo akubaka iyi maneno amen irisha buryo witeka rikuba neno iyi ya bwana irisha buryo witeka rikureme nikuumbe irisha buryo witeka rikukomeze ukonje tusabe nako nacho gukomeza amen je tusabe nacho kurinda mimi siwezi kukulinda fere kumbuka na abasha Nakasha kutabara unikomeye Ayo mkile kwa hali imani shumala kiosu Na mungu wanae muweza yote Kungisha magambo meza Kungisha maneno mazuri Ijiye Aba na misi kani bari mwenye kata Watoto wa Israel Badi ingwara nina ambari komeye Amen Bakwere ya shkiki uvure ya tuwa Tendewa kabisa Utumwa Mungu wari lina kutrafi jamo chaani Hatuta ingine Ariko uyumusi Lakini Uyumusi wa masenye Ni wakati ya mwana Na wakati ya katutu fite Na zai wa muda kitabu Ni uomba mechi nikure Kutejele kutuwa tuzahidja Yenye utiwazi ya leulio acha nyumbani Nako tuleduchi iti mimunyesha no hasi Tunapotoka makati Tuleduchi iti Kwa kutavamo mkinyo ni chika umutepo Kama vile nege anaye Amen Niko tuchitikisha no hanzi Kano kaje na nalu Atunasoda njari Kuna wengi wanasema hivi Sangami Hanzi Inje Halitichi nukukora Kuna mengi ya kutenda Haliko tajirangu Uemele ule nga jizgiwa sisa hanzi Lakini na kuomba ujisaulishe yale uyo Jeje se hafi Wewe kukaribie karibu Uyumaje imani tuhaye Kwa nafasi Nako na uemele umami basi Tuyobote Kubari mungu atuongoze Aba na kuse mwenye putahaji za nakomeye Kutu wa Israeli katika pisa Bajera mungu nambara ikomeye Wakapita katika vita Bakwere ya shumiri mwemure edwa Wakatendewa kazi ya utumwa Ibi nivikomeye Vitu vigumu Aliko mwini ya kiozi vangu ya shkaka Kwa yale yota liyo ya Tamu na mwamba kuisho moza Hakuna yote ya nishu Na nungu na mwamba kwa tingiwa na shobo ye Hakuna mwanyange sema Hakuna kujira muhawa ya kwa kuwite Lakini kulikuwa Amen Hawa ya imbara na suku iteka Kwa mwana Imana ya achu Ya na hawa ya Nungu mingye nijie Mose Ikafikia wa Akunga Akakia Arajenda Akaenda Yesi wana kwa kiyaku wa yeo Wewe hayo Asiku mungore Asika mana Esamu matakutu Umekuita haku wa yako wanarili njoroshe Unaona kama Kariko kari kinyukomeye Lekia mwaza faturu jienda kajenda we nini Ahunze Ibibazo Ingore Zomuri hizi Ya ulimwengu Hizi piti ibazo mjiishi Hii ulimwengu Harawani watamara na bakumba Bakumba waki weneza Wanao starea Baka yukore ni mana Wanashina kutu Baka yukore mwurima wei mana Wanashina kutu Pakiri ni kwa bani mubinu Baki ndani ya bakumba kwa uzima tunasika kama ndio hano hanze ni habi hano hanzari ngwarane hano hanzari bibazo hano hanzari bibazo inja mambo bila ndio sababu nawaambia hivi twendeni mama tu msogele Mungu iteka ni umugire wako bwana Mungu iteka ngati wewe kwako ndiye mzazi ese kwa sababu iteka ni mjeyi wanje amen Nao kwa tuweteka ni mjei wako Amen Nuko Hano tuumvisha ti Hapa tunasikia hivi Ngo yetiro umutangi Mwimidiani Yetiro Yetiro akabari sebo kwe wa Musa Alikuwa mkwe wa Musa Amen Hanyumanga raza Kisha badaye akaja Asanga Musa Akamukuta Musa Azawe ninesi Akakuja epeke yaka Azananumu gore wa Musa Akakuja na mkwe wa Musa Azananaba na ba Musa Na watoto wa Musa Arawajishe Alipo
gatanga mota darisha mu butayi utaho ko jangwa amen ariko narangije kisha narafuka akasema witeka imana yacu eh bwana mungu ishimwe kandi cyose ashukuriwe na tena apewe sifa kuko witeka yahabaye kwa sababu bwana alikuwa witeka imana yacu kwa sababu yatubere umutabazi alikuwa msaidizi kwetu ntabwo muri abyumva neza bado hamujasikia biragoye kujya mu mucikiri eh ariko binababyiza lakini atakuwa mema kwa tubashe kujya mu mucikiri sababu kimwe kiwa katika hali moja umwana wa mbinga gagarishomo eh mtoto wa kwanza alikuwa bisobanura ngwiki nayo maanisha nini bisobanura ngwiki uko ndumu suhuki turabashitse muri yesu geni igitsi nitushukashuke iyo mwenye hana bari wacu hapa sio kwetu hana bari wacu hapa sio kwetu barumvise ngo namwe tuko turabashitse muri yesu hakuna kuchi amen wa kutunga hapa uri mwenye muri yesu nicumbitse hapa uri mwenye na wakwaka materiyo ukubaka amazi bitabashwa ukagura amazi ya David aburiza ati pare ukagura amamodoka ya ati pare kaya twasha kutuza kumfate ibyo byose ni ubusa ibyo byose ni ubusa bose muri bikayanga na bimerande bya ndarizo tushukashuka yari ni abikashuka amaso yawe ariko ndakubwira ngo byose ni ubusa mose wa muri abirebye aravuga ati muri yisi akasema niko nahari amen mari nahari Amen. Kuko nuvago ndafejo ukesera ka utafejo yaba yakuniye kwipira kandi kufi uzasangitanje kwambara ubusa utana uzasangitanje gusaba wimbe uzasangitanje gusabiriza nyuma nuvago umunyabute bihingira aho mukore vivu nabazarama ariko mwizere kama wasio dumu nabatazagezeje amen kama wasio gumana wabira mwitagere shomo akamwambia yuvuga ngo mtoto wake ni gersho bumusuhuke mimi ndumushitse muri yisi mugeni byari ndari wacu hapa sio amen umwana wa kabiri bamwitagere ze akamwambia ni Eliezer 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 sana yiki na maanisha nini Eliezer sana ngwiki na maanisha bisobanurwa ngo na maanisha ibana ya data yambere Amen. Ukimani yabaye mutabaza. Ndio mpamvu nanje ndakuba nisoni. Amen. Amen. Ukimana kwa sababu Mungu ari mutabaza. Ni usaidizi amagambo yacu no munsi. Neno yetu ya leo mutwa makamba. Usingi ya maneno sengo nasema witeka bwana Mungu niwe mutabaza. Ni Amen. Eta tari witeka ndakutabaza. Sikuwa bwana Mungu. Ingora tawe zote ndazo mukiza uretse witeka. Ngoto yako ndani mata. Ibe bazo byose uhura nabyo. Shia zote unaza kutana nazo. Ukibaza kumukara chuti yawe, agomba agomba kuhaba mu byago, mu ngorane. Bavita. Wabyara kore ntashi. Unapo za unaona hafi. Warwara kore ntashi. Unapo wataka kore ntashi. Ese kumuka yako ni mutabazi. Oya. Mutabazi ni witeka wenyine. Bizi moja ni bwana Mungu. Amen. Amen. Biblia yavuga ngo Biblia yasema hivi mutayumva neza mutayikumvikana nasikirika uwiteka bwana niwe mutabazi wa ndiye msaidizi wewe utabura mu byago ndetse no makuru kashinga amen Biblia yavuga ngo nimukiringira abantu bakomeye cyane musitumainiye watu wakubwa noneho kaje kuba abantu batabariko bagakiza wale wenye wapatikana ndani ngo nabantu bona ngo baratunze unaona ni watu watomeye wako mukaje nahita lakini maradamu kama kupita ururabo ngakuzwa nita kama bisu maua yaliyo amen wanachua haribu byumvishe mukanye niko nasikia chance rafu hano nagiye koza moto eh chance atoka baratamu tsaranyaye kusafisha umuntu barabwinje baramukubisa utaka muingiria akamupiga ubu yaragiye banari kwaje ati migambi mpango yishye alikuwa na yeye ndakora ibi ndakora ibi ndakora ibi na yeye ari eko hapo ubu sabata mbuta ni bache wenye ni bipita wenye kwa chache kwa wazi ndakabigarura hapa ngoja nirudishe karibu sabata
Unajua watu wenyewe wanahitaji kuja Marekani. Na nasema hichi watanze wewe. Nini wewe wewe ni hichi wakose? Ni nini uliyofanya? Nasema uza bantu. Unajua watu uza kumenye bantu. Wanaohitaji kujua Mungu. Uza bantu wale kukuana baraka wenyewe na yokuwa nani waka usere basi. Nani wa kunifanya? Uza wanakuambia ati. Unajua kwa nani wanje friend? Wanakuwa kunifanya ndugu. Ukasema na Mungu uinze usijifanye. Unakutana na mtu anayejua Kifaransa, Kiingereza. Na frere this wakunipa ndakara kafuka ati usizina kufrere ni unajua ndugu ni nini kufrere cha maswali unajua ndugu inamaanisha nini hadi wama mwanza kufrere nani kana kuanga ndugu ugasiya bila shaka mufrere ndio yale kwa awe ndugu ariko uko turi jinsi tulivyo ni imani rika ni imani ni imani rika naitoa umuna bati jendu mwenye baraka mimi ukarikuwa anindambara unapigana ugakurukusha mwenye kose nisi uwezavyo aliku uite katika kuchilizi mwana Mungu bada hata wajera hakuna chochote amen na hacha wajera huo hakuna chochote utakifikia kwa yeti rasebukua mose azanila mose abahungube numu korewe amusa amusa numukore we amusanga muri bwa butayu aho yari ya aho yari yabambye amahema ku musozi w'Imana abira Mose ati ngiyewe so bukwe yetiro muzaniye umugore wawe n'abahungu be bombi nabo Mose arasohoka ajya gusanganira se bukwe amwikubitira imbere aramusoma aramusuhuza barasuhuzanya binjira mu ihema Mose atekereza umusaza sebukwe ibyabaye ibyo byose amutekereza iki intambara yose aravuga ati sinabizi biramugera ikewe mazania ni mimi oya kabakiri byagenze ngo nikwambiye amuvira musi akamwambia nuko rata amubwira makuru akamwambia ubuzima bwabo yije banyuzemo yato aliwa nuko hano muri muri Yesaya Muri Yesaya 15, Yesaya 15, Mose ni ndirimba ya Mose. Eh kwa nyimbo. Mose araririmba ati Musa akaimba hivi. Kuki Imana yaneshe bitangaje. Amen. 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 Reka twasome. Ngoja twasome. Ntago nashaka twasome ariko njya ngo twumve neza. Nataka twasige vizuri. Mose yaririmbiye Imana. Musa alimwimbia Mungu. Bajano mubyumve neza. Nataka mwelewe vizuri. Yesaya 15. Yesaya 15. Yesaya ni Yego. Mungori le nimukuva 15. Kutoka 15. Ngo maze Mose na Israeli baririmbira Uwiteka indirimbo ati ngo ndaririmbira Uwiteka kuko yanesheje bitangaje amen ndaririmbira Uwiteka Uwiteka yanesheje bitangaje yeshinda kandi umunaba rikomeye turiko akata ari byabiga byishye kuna mbere kare gakira ndera kubiza ukuri twari tugiye gupfa tukaka twari abo gupfa twari abo kwangwa ariko urwango batwanga Uwiteka rindira ukundo Amaze kudukunda aradutabara munambara aratuneshereza maze Mose aravuga ati Musa akasema reka ndiribure Uwiteka ukendesheje bitangaje ndabugira mvuga sana ndabugira ngo aravuga ati ngereka ndumurira basanje ku musozi nitakazi amen ereka ndumurira basanje ku musozi amacha utabano kwanje kuzava he utabano kwanje sejwa kwangu kuzava ku Uwiteka bwana warabishwe ni Musa Uwiteka azagutabara akagusaidia Imbaraga zawe zitazako azagutabara atakusaidia akakundira bene byo bitegusa atakubara Uwiteka azahonekira kulinda hata Uwiteka abamaso Mungu anakesha amen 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 Uwiteka abamaso Bwana Mungu anakesha alikuwepo Bwana Mungu ese ntabwo nabanyizemo hakuna shida Uwiteka yakutabara Mungu akakusaidia. Ese naibazo anyisemo kuna mashida. Uwiteka akutabara. Mungu akakusaidia. Ese urukumva unasikia. Uwiteka na hanya kuvanya. Ah, oya Uwiteka yakozimekomeye. Tosha. Amen. Nini?
naba bakira bagatangara bakavuga ati ese ni wabwo twari tuzi oya uwiteka yarahabaye ambera umutabazi niyo mpamvu mu ntambara zanjye niyo mpamvu mu bibazo byanjye nanjye nakorwa n'isoni kuko uwiteka ari umutabazi wanjye amen uwiteka ari umutabazi wawe ntacyo uzagera niko uwiteka ari umutabazi wawe ntacyo uzaba amen ntacyo uzaba Zaburi ya Daudi Uwiteka ni mutabazi Bwana Mungu ni musaidizi Niwe mutabazi wawe Ukiwa ni musaidizi kwako Umuntu yagutwara iki Mutakufanya nini Nimukwiringira umwana w'umuntu Usitumainie Mungu Nawe yaba akomeye ate Ata awe ni Mungu Atabariwa bagakiza Ikiwa yeye hapatikaniye ni wokovu Mwuka umuvamo Pumzi yake inatoka Mwuka umurashize Maisha yake inasimama Aya kamara rangiye Yote yanasimama Kiringira byabirie Matumaini yake iko wapi Zaburi 34 Zaburi umurongo wa 34 haravuze ati unasema uyu munyamabaro yaratatse uwiteka aramwumva uyu munyamabaro yaratatse uwiteka aramwumva amukiza amakuba n'ibyago bye byose twaci mu byago bikomeye tulikuwa tulipita kwa mwanzo n'indirimba ya Dawidi wayibiye dusabe yawe Niba uwiteka yagukuye akomeye kama bwana mungu atashaka nawe indirimbo y'umutima wawe nawe indirimbo uvuga ati uwiteka nakunganye iki ese uwiteka navuga iki nitasema ko birenze uko mitekereza ora inapita ni binzi hivyo navivuazia kumunyamabara yatatse mwenye huzuni aliomboleza amukiza amakuba n'ibyago bye byose akamponesha shida zake zote rega malaika w'uwiteka malaika wa bwana abamba mahema yo kugota abamuba amen pika kampi kwa malaika w'uwiteka naye abamba mahema uti yakagote abamuba akabakiza anawaponesha amen rega uje no kubabira dukiza na uti yige yatuponesha kugira akatwa w'uwiteka kabisa tukutii na kumeshimu kumuba ukimutii na ukajira mushaka unafika katika mushaka baze uomboleze ukiri imana ingejuru umwambie mungu aliye binayo yitwe kutabaza naye yuko tayari kukusaidia yuko mutabazi bwana mungu ndiye msaidizi ndetse mutabara kuboneka mwenye akosi mujyago no makuba katika shida murupfu ariyo kwa kifo epo mubuzima ariyo maisha mubugingo ariyo yeye mechuti yakubo nikiwa rafiki yako usabe ni chuti yako usabe ni rafiki yako anaweza kwambia usabe chuti yako kadasohoka usabe rafiki yangu kama si wa kweli mbona mtu mfue majenda lakini leo nikifa unakuwa pamoja umushuti ni kubango burangira yale rafiki ariko umushuti wa ni imana na murupfu wa mungu amen ndakamubwira ko numugabo wacu numugabo wawe ndabona ko icyuti yawe magara harawe ikomeye atabasha gutabara ariko tabaza uwiteka uwiteka arashoboye uwiteka arashoboye numugabo wawe ushaka kumwiringira afite amafaranga menshi ntabwo nzagira inzara afite amazu menshi ntacyo tuzaba mu gitondo yagira biciye yagiriye amafaranga yarabuki banki sinakwenda ati amafaranga banki bayizahuye amafaranga ati banki yahiye kabisa imeugua birashoboka n'abashoboka kandi none umbira ta amafaranga uri zasa umbira ta banki uri ngeje nibuka turi muri Afrika hari umugabo ugeze gutunga amafaranga na bwana ni kwa na kandi umufrere alikuwa ndugu hari bamuraga kubimenya simbizi na wengi watajua hayo ndio ndio kwa mateka kwa kichoni nani hosa Musa hari ndakaduguye. Kuna mengi mwanasema, "Uzi umana vuki babo ukumva ngari muri ambere." Basika kutota neza. Umana vuki mu kigo niyo za masisi yo hepfo mu ngandi yo za muri ndiyo za biramuza hepfo. Ukabuka mu gicanga hadi. Inazi birazi kuvuyanga. Ukavuye cyangwa batazabirambiza ukafata ku muko. Ukabara manzi kagenda naza. Naza muri ndi. Ukakomeza ukamanuka naza tongo. Ukabanuka kagenda naza. Ukabanuka kagira mugina ukabugira kagira ibambo ukabura ukagira ukagira kumuti ukabaza makomarehe ukagira ndiyo kagira ukagira abita kupereza ukagira kumaya chumvi ko tusabe ngo tusaje kutabuza hoste karibu na Amerika ko tusabe ngo tusaje kutabuza hoste karibu na Amerika ko tusabe ngo tusaje kutabuza hoste karibu na Amerika
Amerika. Kutusabira kize. Amen.
watoto wa Mungu munzi yabana b'Imana katika nyumba ya watoto wa Mungu nakagire umusemburo kusiwe na chachu inzu nagarimbe kureba nyumba sio hii Imana ni uganje nyumba yangu ni mimi binafsi amagambo amagambo mabi ni umusemburo ko maneno mabaya ni chachu mabi abyutsa uburaka maneno mabaya yanaamsha umusemburo mazu yacu tujirinde ile chachu na tukifikia hiyo tukumbuke ishara na kazi Mungu aliyoifanya kuiteka kwa sababu atubereye umutabazi alikuwa msaidizi kwa sababu nani atakusababu nani kumuita paraya kwa kumuita amen amen ufitisana na itutize tubakereze mwenye anaza atatusaidia ngomuza yumbara imitsiri utakuwa unamaliza siku saba niyo mambo ya kutirenga kisa kuterana ndio sababu nasi niyo watukie kutu kutisaulishi kutu mbele za Bwana haya tafuka tijivimbo sinijisha liku ya nayo nizuka ni mengi lakini tunati amri ya Mungu mubangaraku bayi kwa watumishi wake kukuiteka aliwa mutabasa kwa sababu Bwana ndiye msaidizi Yesaya 41 Yesaya 40 Yesaya 41 Yesaya 41 11 11 Mirongo 41 aravuze ati Dore abakurakariye bose bazakorwa n'isoni bamwari abagutonganya bahinduke ubusa ndetse bazarimbuka abakugisha impaka uzabashaka ubabure kandi abakurwanya bazahinduka ubusa babe nk'ibitariho kuko njyewe Uwiteka Imana yawe nzagufata ukuboko kw'iburyo mubwire ni witinya ndagutabaye amen nakugira mwiki akwambie kivipi ukamabizi kusogope mene ugoba gushije aba ikwishye naje mukanga usiwe chochote cha kushitua ugoba kibibazo boga ya abagoyi wanaokuwa abakurwa wanaokupika nisho abagosha wanaokutafuta kwa mabaya kushari kwa wivu Hana tugire mwiki? Wanatuambia hivi. Nzakugira nzakufata kuboko. Takamata mkono. Kwiburyo. Ya. Nzukire ni. Nikwambie hivi. Nzakufata kuboko. Ni nani atakukamata mkono? Ni nani? Uiteka. Wewe wa milele. Aliomba mimi na kuzaa. Nzakundira. Si hata kubalia miguu yako. Ukomeza mapaso kwa mati. Ndiye anaye. Ukomeza mapaso. Magoti. Ni wewe unapesha wadani wewe. Ndiye anaye. Pata kufata mkono. Pata kufata mkono. Pata kujeza mkono. Mbina ukata. Pata kufata mkono na amura. Pata kufata mkono. Pata kufata mkono. Pata kufata mkono. Amen. Pata nawe. Ujeza akomeye. Na kufika mkono. Ujeza mkono. Na shinda. Ni ukutabara. Ndiye anaye kusaidia. Pata kufata mkono. Pata kufata mkono. Kuburyo. Ya kuume. Ara kukira ati. Anakwambia hivi. Witinya. Usiogope. Nakutabaye. Mimi nakusaidia. Witinya. Usiogope. Nawe. Niko pamoja nawe. Amazi mesh. Ma ataza kutoa. Hata. Numuriro. Moto. Ataza kutoa. Atafanya chochote. Mimi bado. Shida. Ataza kutoa. Atafanya chochote. Witinya. Usiogope. Witeka. Nakutabaye. Ndio msaidizi. Witeka mtabazi. Ndio msaidizi. Ndirimbo ya Mose. Nyimbo ya Mose. Yesaya 5. Katika Yesaya 5. Mukufa chakatale kutoka 15 kukuiteka neshita kwa sababu Bwana Mungu alishinda yanaesheleza bante bashiria na banani yatabaye Mose alisaidia Musa atabaye Israeli alisaidia Waisraeli yatabaye Danieli Daniel kutobaru kuindara tumula siba yiba zakafemiraji alikuwa anjoka na aho bikomeye aho bikomeye nuki bane mvuga ko biraji ugisenga imana na kutobaru kuindara uwitekera hakera Nuotinge mubibazo ndani ya shida karabizi mwanangu anachoba kurwanya unakupiga kisha mwanangu
Yeah.